weretswe umuntu ibibi urumva none abantu bicaye bose nyuma bahita babona yuko ari byo kuko hari abantu baza kubera ko uwo muntu ahise abyemera ko ari byo akajya imbere ati ngaho ujya imbere ujye gushima Imana kandi ubivuge neza ati ntabwo ejo bundi ntabwo bakwambuye miliyoni muri banki nako ntabwo wari ufite ideni muri banki bagiye guteza ibyawe ukuntu Imana yabigenjeje kugira ngo uryishyure ntubizi kandi ugurishije iki akantu k'itahawe ya makuru akomeje kuvuga kare urumva none ugasanga we aravuga ati nyamara ati ibintu avuga nibyo kabisa nibyo byambaye ariko ko ibintu turi kumwe kuko yabwiwe n'iki Imana yamubwiye ko icyo nakwita nka ya makuru nka ya statement nako nta statement ntabwo twabivuga nka investigation yikorewe ubwe kugira ngo abone ibyo azakubwira ubwo ngubwo afite n'abandi bantu yagiye abibwira mu rusengero gusa abantu bane bari ku nzo ku rutonde ariko akaba atahagarutse undi ubona ibintu bijyanye n'ibintu by'amadini ibyadutse ubona byadutse cyane uko aba menshi mbona ari uko ahindura ibintu ukundi kuntu niba kanditse ko bahindura neza niba ari nabi ni byiza pe ntawanze gusenga kuko binafasha abantu kuba bari hamwe uburyo nta bintu bibajyamo ariko se ukibona ukuntu hari abantu bazamo ukabona baje ari abakene ariko mu gihe kitageze ku mwaka ugahura n'abari mu modoka kandi ifatika ese hari ahantu byabaye bizinesi ni gute umuntu ashobora guhita agura imodoka ariko umuntu uza nanigiye kubivuga nawe ngo umukiriya we ari umukiriya none se ari amaturo aba ari nko gutanga umusoro kuko buriya n'umucuruzi buriya acuruza akabasha kubona umusaruro uvuye ku mugozi buriya ntabwo batandukanye no mu rusengero none se buriya yakabaye itoro se yagaruka byakunda ahubwo ugiye mbona buriya ziriya nsengero ari umuvuna abantu benshi bahimbye none se gusenga niba dusenga Imana ku kidini ritaba rimwe byaba ari nka bya byo kuvuga ngo umuntu n'urugero afite ikigo kimwe tuvuga afite uruganda rumwe afite abandi bamurangura ku ruhande bakajya bamuzanira ibicuruzwa byabaye business ntabwo byabaye nk'ubushobozi kandi uzabibona byabaye ubucuruzi uko uba ahantu ukabona ruguru haje gukodesha umuntu agahita ukagira ngo aje kubaho n'umuryango agahita ashingamo eglise yatari ahantu nawe ko ibintu by'insengero bitoroshye hano hirya ahangaha turahari hari umuntu wari uhafite agatorero ke ariko uburyo kaje guhagararamo ariko hari cyari kihishe inyuma ntaje kuvumbura neza asanga ari kumwiswa kuko gashinze ntabwo arafite gahunda yo rwose byo gusenga kuko niyo yasanzwe anasenga ndetse si n'impano ahubwo yagiye ashaka umuntu ufite umuhamagaro reka si n'umuhamagaro afite amahirwe yo gutera injuru imizi igafata reka bya bintu bibamo sayikoloji nyinshi cyane ntujya ubona ashaka bibiliya akajya yigisha urumva n'ikimenyimenyi ntabwo arazi indirimbo n'imwe mu gitabo hari indirimbo zo mu gitabo tuzi ngo y'ijana iya magana abiri ya sinibuka neza nyine bakaziririmba ugasanga barazizi noneho we mu kuririmba kwe abandi baririmbaga we ukabona rwose nawe akigana nk'abandi ariko akavugira amata nk'umuntu nyine wumva atazizi ubona ko ashwagisha ariko rero naje kuvumbura umugambi yari afite yari ari kuri misiyo y'abazungu bashakaga abana bamugaye n'abandi bantu bakuru bamugaye bafite ubumuga butandukanye kugira ngo barebe ukuntu babasapotinga babashe kugira icyo bigera none aza kumenya uburyo bwo kubona umuntu abo bana ntiyari kubabona ku buryo bworoshye we sisiteme yakoreshaga abazaga gusenga ku cyumweru yabakoreraga nta kindi yarazaga agafata abaturage akabakura mu muhanda se cyangwa akabatumiza abantu bakuru bazaga gusenga n'ukubitaga inoti y'igihumbi uwaje gusenga noneho kuki utahandaye abantu amafaranga igihumbi inoti y'igihumbi noneho agira gutya
akageza abana shikarete kaze baroriza abana nta kigo kirimo ku bijyanye nabo rwose. Noneho ikibazo cyaje kuba urakize rwose ibintu rwatinze mbese rusa nkaho rucika intege, ariko ngo ucika intege ze diro yamaze kuzikora. Ati yabigenza agaterera, yarazaga akicara bakategura imisa yabo nk'uko bisanzwe, kigisha abantu bagafashwa n'ibyo ukabona bari mu mwuka pe. Ariko ikibazo cyaje kubaho hano byaje gutera urujijo. Yarabwiraga ati bamwe ufite ishati yabasaba kuzaho abagabo bakambara amashati, abagore bo no kwambara zirakanzu ndende ziraje kunde zivuye ariko bimwe zitarate. Noneho bakaza akaganisha ukuboko kumwe gutya, undi nawe niyigira ukundi kuntu gutya, noneho bagafata amafoto bahumirije. Yaravuga ngo bahumurije. Urumva utabaga afotoye ameze ukuntu yigize ukuntu, yaravuga ngo nibahumirize. None uko bagumbiza kwabo akabafotora akabafata nk'ahari impumyi. Urumva iyo ufotoye umuntu arimo arasenga bafuhumirije bose, bisobanuye ko umuntu ari impumyi, ntabwo areba, ntareba. Abana nabo babwira kwihina gutya, abana nibo babwira kwihina kuko abana nabo ntibagoye. Kuko umuntu mukuru ushaka kumubwira agasesengura agasobanukirwa ibyihishe inyuma. Ariko abantu bakuru bo byafotoye nk'impumyi, abana bo baramugaye ingingo, bagahina ukuguru bakaguhina inyuma bakegama ku rukuta, undi nawe agahina ku kuboko mbese ibirema gusa. Noneho akadekarara ko afite ibimuga atunze iwe, ariko bakeneye ubufasha bwo gukomeza kubitaho kugira ngo bakomeze arimo arakora umurimo w'Imana. Umurimo w'Imana. Ati njye mbaze imyaka igihe n'iyi nkora kandi byanyu yabikoze mu mwaka wa mbere. Noneho amaze kubona amafaranga dosiye neza ko yabikoze nko mu mezi abiri, yari amaze kubinoza neza, ahita asezera babaze bamaze kumuha amafaranga. Ngeze hano haruguru za Kayumba yibakira ikintu cyitwa amazu, urumva ko akoresheje no nk'umudugudu. Ariko ni ryari ni muri 2012. Ngiye kubwira ngo iyo uza kuba warambwiye nawe nkajya nza gufatisha igihumbi, ariko ubwo ntago amahirwe nayabonye. Ibyo ngibyo bireze cyane. Hari abantu basenga bifatika, hakaba n'abantu basenga birimo kwishakira indonyi, kwishakira kandi ibintu bigaragara cyane. Tujya tubibona ahantu hose. Iyo umuntu ashobora kuza akaza mu rugo akavuga ati uzaze gusengera iwanyu nzaguha amafaranga cyane rwose, ntabwo ugasanga kuza ngo ko byaba gutanga ubutumwa cyane rwose. Ibyo hanze bireze cyane, sinzi cyane benshi babikuramo. Gusa hashobora kuba harimo amafaranga mu buryo bumwe n'ubwo wenda ushobora kwitwaza iyo ari umurimo w'Imana urimo, birashoboka pe. Imana nayo ntabwo ikunda abakene cyane, ndatekereza aho ngaho wenda twabyumvikana, ariko bigendemo neza. Urumva iyo unabikora unagerageza ubikore mu bunyangamugayo, ntubwire umuntu ngo nta muntu utura ibice. Hari igihe byigeze hari umuntu ngo gutura ibiceri ngo ntabwo Imana ikumva. Sinzi abashije gusengera ngo bisakuriza Imana, ngo bisakuriza Imana ibiceri. Kandi igihe ntekereza ko buri ituro ryose utanze rivuye ku mutima, nta mbogamizi byakabiteye. Niba idatuye Imana irakwakira cyane. Ninyeka ko yakwakira gusa ntiyakuziza amikoro make ufite, ariko nanone ntabwo bisobanuye ko umuntu wese utura ari intungane ku Mana. Gusa ushobora gutura ibihumbi 100, urumva asize umugenzi wawe wa Buraya wabwiriwe uri muri puberi yawe, arimo gushaka ibyo wasigaje. Buri icyiza ahantu Imana yakumva ni ugufata ya mafaranga 100 ntunayamuhe, ukamuha 10 byonyine, ugasiga yari mu rusengero n'ubundi ukareka gutura. Buri Imana ishobora kukumva cyane kurusha uko ariko uvuze gutyo uranyibutsa muri abantu benshi bagiye bagira amakosa akomeye. Usanga wera n'urugero afite umuturanyi we arimo aragaragurika, wera afite ubushobozi bwo kuba hari icyo yamufasha, ahubwo kugira ngo agire icyo amufasha bikarenga akazi we akajya mu rusengero, yewe akaba yatanga ibya mirenge
kandi wa muntu asize n'umuturanyi we yakaba hari ikintu amusigiye yamufashije nawe icyo yigezaho byonyine umugisha asuvaye umugisha utangwa n'abantu. erega twese nta wari wabona Imana ni mugenzi wawe. Imana buriya nubona mugenzi wawe abayeho neza ukabona murahura akakuganiriza ukabona nta kibazo afite ujye umubaramo nk'Imana. Nta Imana ntushobora gufasha Imana utazi uretse mugenzi wawe hariya urimo kwicwa n'ikibazo cy'inzara n'ibindi runaka cyane. Imana hari abantu babyumva ukundi kuntu ngo Imana ngo yaguhana ngo yagera gute. Ndakubwiza ukuri, Imana ikorera mu bantu. Nikorera mu bantu, ntabwo Imana yindi ibaho. Imana ni umuntu uri aho ngaho wafashije, kuko iyo umufashije uzayo ukuntu uhita ubohoka ku mutima. Uretse kubohoka n'umugisha urugero, kuko buriya uzasanga abantu benshi batanga bahora batera imbere kurusha abantu badatanga. Ariko rero ni ibintu byumvikana, kuko Imana ibiguhera nk'umugisha. Akaboko gahora gahinnye ntacyo kamara. Kubwira ukuri rwose. uze gutyo unyibutsa uriya Ismail Mwanafunzi yigeze gukora icyegeranyo kivuga ku bintu bijyanye n'imisengere. Aza kuvuga yibaza impamvu muri Amerika abasenga barakora bagakomeza bagakira, ariko byagera muri Afurika no mu Burayi bikaba ikinyuranye. Ugasanga muri Afurika abasenga cyane muri Afurika nibo bakennye cyane kurusha abandi, ariko muri Amerika bo ni ikinyuranye, ahubwo nibo bakize cyane kuko bo basenga bashimira Imana ko ari cyo yabagejejeho. Muri Afurika rero dushima ibintu tutaranabibona. Ahubwo wenda aho ngaho reka nkuce mu ijambo, nubwo Abanyarwanda ariko bagomba kubigenda. Umuntu avuga ngo reka nkuce mu ijambo n'ubundi aba yaraguciyemo kare, ntabwo wabigenda. Urumva buriya nkeka ko i Burayi cyangwa se abazungu, nta nubwo ari ukuvuga abazungu gusa, ni umuntu wese w'i Burayi, yaba ari umwirabura yaba ari umuzungu, buriya bose bari bamwe. Ndakubwiza ukuri ko bariya abantu ntabwo bajya bafata iminsi yose basenga, batoranya n'umunsi umwe cyangwa ibiri. Ariko muri Afurika usanga umuntu ari cyo kintu guhera ku wa mbere iminsi igashira agashira, noneho ngo bajya bita ngo ni kanyara n'akanyara w'igihugu. Ngo kanyara rwose ngo uze ufite amamiliyoni, ngo iyo ugiyeyo niko njya numva bavuga simbizi, ngo iyo byanze ngo ukajya kanyarira, ngo byanze bikunze ngo icyo wabuze ngo urakibona. Iyo ari ibintu umuntu yishyira mu mutwe. Ariko njye sinjya mbyemera neza. Buriya ushobora kuva hano ukanyarira n'urugero, we ugasiga ibibazo byabadogereye, kandi wakabanje ukabikemura, ukazajya gushimira Imana ko hari ibyo wagezeho, hari ibindi ukibura. Kuko birashoboka ko ushobora kuba ufite umuryango n'urugero, umuryango ukaba wabuze icyo urya. Mbere yo kujya kanyarira ntekereza ko wakabanza ugashaka ikintu usiga mu rugo, ukajya gusaba Imana ibindi bizagufasha mu minsi iri imbere. Kuko n'ubu ntiwajya gusenga busize wasanga bashizemo umwuka. None se kuki bavuga ngo Imana iravuga ngo udakora ntakazi? Kuki se bavuga? Kandi umugisha nzawuguhera mu rugendo uzaba urimo, ntumugisha Imana burya utangiye, kandi urugendo watangiye ugenda. Kandi Imana ifasha uyifashije. Imana ifasha uyifashije. Iyo ni ibintu tugenda twumva hirya no hino bavuga. Rero muntu tureba rwose uzi ko usenga cyane guhera kwa mbere kugeza ku cyumweru nta kintu ukora, ntabwo Imana izagusubiza vuba. Uzihangane uzajya ukora, noneho utoranyemo iminsi nk'ibiri gusa ujye gusenga, Imana izajya ikumva kurushaho. Kuko igihe cyose udakoze imbere uhasanga inzara. Ntabwo Imana ikunda abanebwe. Utazajya aho ngaho ngo uhereye ku wa mbere wirukankira mu rusengero. Erega no muri baravuga ati urishinga pasiteri wari mu kazi. Pasiteri ari mu kazi, pasiteri yaje mu modoka ye, afite inzu atahamo, afite izo akodesha, wowe uri aho ngaho nk'igicuruzwa. Gusa ni byiza cyane, ugomba kumwumvira, ariko ukamwumvira mu minsi mike cyane y'icyumweru, nawe ugakoresha ubwenge. Nibwo byaba byiza cyane kurushaho. Kuko buriya pasiteri nawe ari hariya aramutse abuze ikimutunga, ntabwo aza guhagarara imbere y'abantu ngo bababwirize kandi umwuka atawufite. Kugira ngo nawe icyo bagomba kumenya ni kimwe, gusenga ni byiza ntitubyanze, ariko mukoresha imbaraga zanyu, muze mushimire Imana y'ibyo mwagezeho. Wijyaho ngo Imana izabikora, izabikora se
sinzi yahenye kuko urareba reka wenda ngo nk'urugero rwumvikana kandi rworoshye urabona nk'ubu ni urugero Rwanda Revenue ntiyaza gusoresha utafunguye botike ntabwo bishoboka kandi n'umucuruzi nawe n'umuguzi nawe ntiyagura kuri botike idafunguye bivuze ngo rero ibi byose biruzuzanya kora umara gukora muri cyo gihe urimo urakora Imana iziguhera umugisha muri urwo rugendo cyane ariko ntabwo uzaza ngo wicaraho uhora usenga kuva mbere kwa kabiri kugeza ku cyumweru uretse ko wongera utangire icyumweru ntabwo bizashoboka gusa mbere najyaga ntinya kuba navuga ku bintu by'Imana sinzi niba nawe warajya kubitinyaho najyaga ntinya kubivugaho cyane kuko hari igihe najyaga numva mbiburira iherezo ryabyo ariko ubu mumaze kujya mbibura igihe cyatumaga rero ntinya kubivugaho hanini ntabwo hari inyigisho baguha mu rusengero noneho baramukiriza agaturika nta kintu bajya bagira aho ati padiri arajya ajya akavuga ati inama y'ibera amatagatifu cyane rwose kandi amashuri yivura yarayize kuko impamvu bivuga nta kindi abyanga tumubaza ibibazo byerekeye n'Imana byinshi cyane rwose kuko ujya kubimubaza uzanirwa gukora wabimubaza mukabitindamo igihe kirekire no gukora ntuzakore kandi ukeneye kubaho hari umugabo w'Ikabuga umupasiteri yashinze itorero yaje ari umukene rwose agendera ku igare nk'abandi ry'imipine ibiri urumva ariko nyuma aho yaje kugura imodoka ndakeka ya miliyoni 60 urumva ko kuri we yaciriritse nyine bitandukanye n'ubu bw'ubuvuzi ubu yateye imbere ku buryo bushoboka bwose wakumva nyine nk'abapasiteri b'iki gihe nyine ubona bafite ubwenge bwinshi cyane ariko akiza ubwe mu gihe yamaze nk'umwaka wose urusengero ruraramo arukarabiramo buri kimwe cyose abikora noneho mu gitondo bakaza gusenga bahamusanga ubu urusengero rwaruzuye bimeze neza ariko ngo yigeze kubabwira nyuma hashize imyaka 3 aravuga ngo nta mukristo ashaka ko azongera gukena urumva ako kantu niko kandi ndamushimira cyane urumva ko ntabwo bashaka ko umukristo azongera gukena kuko yabonaga hari inzira zo kuba bava mu bukene cyane bakirengagiza n'indi myumvire kandi yarabikoze yaravuze ati umuntu wese uzi ko asengera muri uru rusengero rwajyana sahezi ibya bindi duhanura n'ibiki byose biveho umuntu wese usengera aha ngaha agomba kugira inzu aturamo yabigezeho kereka bagiye baza nyuma kandi nabo bakajya yabigezeho ndi mu bantu badakunda kubyemera cyane ariko si ukumwamamaza yaberetse inama yabigezeho umuntu wese usengerayo ameze neza urumva sinzi wenda ariko bikimeze ariko buri muntu we yaba ati nta muntu ushaka ko azongera gukodesha ahubwo mpasiteri ufite intego nzima kuko buriya uzanarebe n'umuntu bitandukanye n'abandi nyamwumva buryo iyo umuntu yakoze agatera imbere agakira nawe ubwe n'ibyaha biragabanuka kuko buri umuntu ukenye agasenga watekereza nawe akora ibyaha byinshi hazamo kwifuza muri amategeko 10 yose arayangira nta tegeko n'imwe yose biragoye kuba ukennye ukazajya mu ijuru biragoye ngo batubeshe urumva biragoye kuba ukennye ukazajya mu ijuru amategeko yose urayahuho nta bisiga inyuma amategeko 10 yose usigamo make ubundi bavuga ko abakeneye gutekereza ko babigora biragoye ngo ubwonko wabugena nka connection yabuze niko nyine numva bavuga sinzi ariko ni ubundi mu kinyarwanda cyiza bajya kuvuga ngo nta mukene utekereza impamvu bavuga ko nta utekereza n'ibyo atekereje byagira akamaro arabitekereza akabura igishoro niyo bavuga ko nta mukino utekereza none se bavuga ngo hari igihe umuntu apfana imishinga ukaba warize amashuri menshi cyane ariko ukaba wakora planning ya Kigali na Rwamagana yose yuko ushobora kuhahagarika umujyi uhagaze nibura hejuru muri metero 3 yo kujya hejuru urumva umujyi ushobora kuwufura n'inkweto urumva hari abahanga babaye design ushaka kuwugira numva ko muri za Singapore uburyo ufatira hejuru ifoto yawe ugasanga ni nk'urukweto neza Singapore wabikoze stade zo neza barabikoze sinzi igihe ariko bavuze ko ngo uriya mujyi bawubatse ku buryo ngo ushobora kuzawuforomye nkaho ni nk'urukweto iyo bari kurukweto y'ingofero y'impuza y'abantuza isa nk'iyeregarega kuko ubona ko Singapore byanze bikunze umujyi wubatse cyane urumva rero hari abahanga b'abenjeniyeri rwose bapfana imishinga kubera ko nta mafaranga iyo udafite amafaranga ubwenge busa nk'ubugiye sinzi ibyo ubibona kandi wari ufite
buri uzarebe buryo ufite amafaranga ubwonko buhora bukanguka, ariko ushobora kuba ufite ubumenyi runaka ukaba nta mafaranga ufite, bwa bumenyi bukagenda businzira gake gake kazarangira ubaye bwacye urubebe. Amafaranga ni byose, kuko buriya n'amafaranga nawe ufite amafaranga ukaba udafite ibitekerezo wishyura abagutekerereza. Ibitekerezo s'ubundi bitagira amafaranga gusa hari aho bigufasha, hari abantu baba babikeneye. Iyo ugize amahirwe urabibasereza wowe wakiterera imbere nta kundi. Mushaka amafaranga n'ubwenge iyo ufite amafaranga n'ubwenge buraza cyane rwose. Byo hari abantu benshi bapfana amashuri nabo bapfana ibitekerezo rwose kandi bafite ubwenge buhagije kuko nta mafaranga. Ugasanga umupasiteri rero twarenga n'ibyo nakubwiraga, ubu abaturage bose hari igihe nigeze kujyaho barimo gushima atari bya bindi by'agahezo urubyiruko rw'ubu nta gahezo ngo n'ibiki byose urumva rwose. Umuntu agahaguruka akavuga ati ngiye nsigaye mba mu nzu y'ibyumba 4 na salo kandi na anegisi enye, kandi waratekereza ugasanga ari icyatuma atabigeraho nuko yasengaga iminsi iri gukorera akabona kujya gukora cyangwa we yarabwiye ati muzajye iyo urabona b'abakorari nabo bakunda kugira umwanya ariko nabo bawugira bavuye mu kazi kenshi na kenshi barepeta muri weekend akaba ari naho mu mujyi ho nta nubwo binagoye cyane kuko bazi ko ari amafaranga aba ahari, barigerageza uburyo babyiga bikarangira urumva. Ariko saa izi ngizi tuvugana ubu abayoboke be bameze neza, urusengero bararwubatse rumeze neza, urarwinjiramo ukabona wenda buriya bihugu byo hanze n'ibyo bikunda kugira insengero zikaze cyane urumva, ugasanga neza. Cyangwa muri Nigeria niho numva ko insengero zikaze cyane z'abantu bihaye Imana abo ngabo basenga, usanga bari insengero z'ibitangaza, usanga nk'urusengero ruhagaze nk'amadolari 100,000 urumva. Rero nawe abapasiteri mutwumve rwose muzamere nk'abo ngabo, abayoboke banyu ntibakaba bakene, mwebwe ngo mukire cyane, mujye mwihangana mushakisha uburyo umuntu abagira inama bakure. Buriya ikintu cya mbere cyanafasha abantu benshi buriya cyane nk'abapasiteri bige kubwiza ukuri intama bayobora, kuko intama bayobora intama zibafata nk'icyitegererezo. Ibaze noneho ubona umuntu ari umudo wawe akaba acitse mu mitekerereze, wowe waba umeze icyo cyose isa nibaza hari ahantu usa n'umukurikiye ntabwo umeze neza. urumva ni nk'intama nyine iragiwe n'izindi n'ubundi itari wiyobora. bivuze ngo rero bagerageze abapasiteri b'amadini atandukanye n'amatorero bagerageze gufasha abakristo babo. Birashoboka ko wenda umukristo yaba afite ubumenyi ariko afite ubukene, ushobora no gukora mu isanduku y'itorero akavuga ati mukwemeranya n'abadiyakoni mukaganira nabo mu rusengero akavuga ati rero dufite abakene bameze gutya, reka dufungura agasanduku kuko yadufasha abakene bo mu itorero ryacu cyangwa idini ryacu tubaremere nabatera imbere. Buriya kubana n'abakristo bagenzi bacu bakenye ari umusaruro ukomeye. Akaza ashonje n'Imana ntitureba neza, ahubwo dukora uko dushoboye kose turemere abo dushoboye kuremera n'abajya mu murongo mwiza, tubaho twese duteye imbere n'amasengero yacu Imana izayumva cyane rwose. Twumve neza cyane abapasiteri gusa ubu twatuvuze kuri uwo nguwo w'intuza bikabuga, ariko hari n'abandi ubona bagiye batandukanye muri uno mujyi ubona rwose akaba ashaka indonke rwose cyane rwose, akabona rwose aravuga ati igihe cyo gutura akavuga icyo kikagera. Hari aho njye nigeze kujya nijyanyeyo kugira ngo njye kureba, ntabwo ari cyari kwinjyanye ngewe urumva, gusa Imana na biriya abapasiteri bakora aho kwaka amaturo. Ni na byiza ko umupasiteri akeneye ituro kugira ngo abone imbaraga zamugarura, nibyo ukomeza kubwiriza ijambo ry'Imana, ariko nabikora kabiri, atekereze ku ntama ayoboye, nawe atekereze no ku ruhande rwe, kuko buriya iyo y'abakristo be cyangwa bene data be bahagaze neza, ubukungu buhagaze neza, akaba nta mwana urwaje undi, akaba nta malariya yugarije, akaba nta mituweli bafite abayoboye, ari ikibazo. naho njye nkibara kuri pasiteri, buriya abapasiteri dukosa bajya bakora ujya babona bajya bivanga mu bintu bya politike, ariko buriya mbona ari ikibazo ko politike si mbi. Politike
politike biterwa n'uko abyumva kuko politike ashobora kuba ari politike nziza ifasha nta muyoboye kuko none se wigisha ijambo ry'Imana ryose politike iyo uvuga ngo umuntu yihane ave hano ajya hano niyo ni politike cyane. niyo mpamvu iyo politike nayikoreshe neza ayobore nta maze erega buriya impamvu ari politike iyo aba ari imbere abantu barenze hari insengero zigira nk'abantu 1000 zikabakira icyarimwe ntabwo tuzizi. uriya muntu uri imbere yavuze ngo aramutse avuze ngo dore nagiye kuba perezida mu mutore utagira ngo harahande bagiye ntabwo kandi ntabwo kubaza ngo ihe mpamvu buriya 2000 urumva bariya rero niyo mpamvu buriya hari abantu tugomba kujya twitondera bashobora kubwira imbaga nyinshi y'abantu abapasiteri abahanzi umuntu wese ushobora kuba kujya imbere akabwira abantu benshi bakunda uriya muntu bakaze abakaze niyo mpamvu bagomba kubayobora heza cyane. naho ibijyanye n'intuza aho ngiyeyo rwose igihe bararirimba ni byiza kubona abantu bafashwe ariko iyo bageze mu gihe cyo gutura nubwo ubona hari abantu bahise basa nkaho barakara abandi kuko n'indirimbo zihita zitandukana hahita hazamo indirimbo ikangurira abantu kuvana amaboko mu mufuka yiba umva rwose pe ndakubwiza ukuri si ukubeshya mode ihinduka noneho ukajya kubona ukabona umuntu utazanye amafaranga yo gutura abaye nk'ugira umutwaro mu mutwe rimwe na rimwe ugasanga ko wazanye ibiceri bibiri kimwe gihawe umwana we ikindi aragifashe hari insengero zitura umuntu ukabona afashe nk'ibihumbi 100 aravuga ati ngiwe umva muzagura umufuka ubwo ngo n'isimu ukagera n'isimu mu mufuka umwe neza cyane undi akaza iza 5 nk'eshatu akaza gutya mu giseke ngo pa undi ati ngewe ni sheke akaza sheke ya miliyoni ari kubisanga undi ujyanye ibiceri bibiri nubwo gusa hari ibyo bajya bavuga yuko ngo umuntu utuye ngo ituro ritoya ngo bimuvuye ku mutima ngo n'utuye ituro rimwe ritavuye ku mutima ngo utuye ituro ritoya rikomeye cyane ariko barapate ntabwo bivuga ntabwo bajya bivuga basa nk'aho baca ku ruhande aho ngaho bakivugira ibindi abatuza bivugira ibindi za ndirimbo kuko azi ko avuze ituro rito rifite ku mutima cyane ntabasabye gutanga 10,000 yajya atanga aho gusenkana noneho hariya strategy haba urumva ni ukuvuga ngo iyo mumaze gutura ntabwo biba birangiye nyuma hari ibindi bazana ngo hari undi muntu umukobwa mwiza rwose azanye ikindi giseke ati dore ahangaha hari imfubyi twenda kujya gufasha hariya muri kariya gace nacyo byanze bikunze ujya ukabona abantu batura inshuro 3 ubwo rero rwose ni byiza kuba ku rusengero abantu bakagira ahantu bicara bakagura ibikoresho na pasiteri ntagomba kugenda n'amaguru kubera ko ariko smart nanone kugira urusengero smart abaturage ba mu nda bicicikana ntabwo byaba ari smart sobanura smart iba ari ibintu byuzuye ntabwo byaba ari byo aba ari ipaki yuzuye ipaki ibivuzeho ikintu rwose abapasiteri mutwumve ni byiza cyane mutuma abantu buriya bahindura imitekerereze mibi iyo hatabayeho ibijyanye no gusenga usanga abantu bashobora kwicana bashobora kugira ibikorwa bitari byiza cyane ni byiza baba bahuze urumva kandi bagahugira mu byiza leta irabyemera ariko abapasiteri rwose pe ntabwo ari ukubagaya hari bamwe babasebya ntabwo ari bose hari bamwe babasebya hari ababasebya rwose ukabona niyo gahunda yamuzanye impamvu tuba tubivuga nuko ibyo bintu biba biriho ukabona niyo gahunda kandi ntabwo tubibasiye abenshi bashobora kudutera amabuye ati uriya ntatari kutwicira inzira uriya muntu ntabwo tuje kubakomeretsa ahubwo tuje ibitameze neza bikosoke bibe byiza kurushaho kuko natwe turi bamwe muri mwebwe babagana turi bamwe muri mwe babagana mwihangane rwose mujye mugerageza mushyire ku munzani naho kugenda hari ibindi rero ngo bijyanye no hariya ni ukubonekerwa ni ukwerekwa ngo bimwe ni ukubonekerwa abandi ngo ni ukwerekwa kubonekerwa harya barasebye mu bapadiri kubonekerwa buriya ukunda gukoreshwa cyane cyane muri baraho mu ijoro yaba kuri bikira mariya cyangwa Yesu Kristo ubwo ni katolika ariko
kubona kugira kwerekwa biva muri izi ntumwa z'iki gihe mu bundi buryo. Ibyo ngibyo byo kwerekwa rero naho buriya ngo habamo akantu bireze cyane. Umuntu ashobora kuza akareba akababaro wifitiye n'uburyo ubayeho akavuga ati uyu muntu reka turebe ukuntu twamuteka umutwe kuko nawe abateka umutwe bareka hanze aho harimo aberekwa koko byabyo baba baratumwa n'Imana gusa nyine ujye ubyemera kuri iki gihe ntabwo byoroshye kubatandukanya. Kuri iki gihe biragoye ariko ikiriho kizima buriya abenshi barabeshya. Umuntu akuvuga ko yaretswe ngo gutya na gutya na gutya ariko wasesengura ugasanga uburyo yabikozemo ahubwo yabikoze mu buryo bwo kwica nko mu mutwe mu bundi buryo ko akaza harimo abantu benshi biriho cyane n'abandi benshi bagiye babibona muri za Nigeria byakunze kugaragara mu mateleviziyo bajyana na YouTube channel siyo umupasiteri barayisiba YouTube irayisiba ahubwo ati umuntu ibintu nakora ntabwo ni ukubeshya isi. Baza kubigenza ukuntu hanze hareba biteye ari ukuntu maze akareba imibereho bayo akakuganiriza cyangwa se atanakuganiriza akagushyiraho maneko aho ati genda ucungira umuntu abaye hasi ateye buri kimwe cyose agafata amakuru yawe yose background yawe yose none rero yamaze kumenya uko ubayeho nawe arahindukira akavuga ngo nabona icyo runaka ko bimeze gutya na gutya agahaguruka mu byicaro bye akaza akakureba aho wicaye kubera ko yagushyizeho ukugenzura yagushyizeho urugongo yagushyizeho umuntu ukugenzura akamenya imibereho yawe. None iyo bikoze muri nk'abantu batatu mu rusengero kigiye tuvuga ati umuntu kuko uzwi imibereho yanjye y'isi ngo ntimwize muhura weragiye kohereza abantu mu Rwanda cyangwa wifashisha abantu bamurondoye neza bw'ijana ku ijana nibyo wowe wabireba ukabona rwose ukabona nibyo pe ariko mu by'ukuri ikintu abantu bagomba kumenya ni kimwe ikintu mbashishikariza nibakunda gukora buriya ushobora no gukora bikanga ahubwo abapasiteri cyo nabisabira ni kimwe aho kugira ngo ubwire umuntu ngo weretswe ibi n'ibi kuko ibyo ushobora kumubwira ataniyeho kuko ahubwo mufashe urebe niba kuko wabonye ko weretswe ibintu bimeze rugwe wowe umwereka inzira yacamo kugira ngo ibyo bintu abyigobotoremo uko byagenda kose uko abyigobotoramo n'Imana izakugabanyiriza umuzi wo kujya wereka ibintu byiza kugira ngo wereke abantu yuko weretswe uwo muntu ibibi urumva noneho abantu bicaye bose nyuma bahita babona yuko ari byo kuko hari abantu baza kubera ko uwo muntu ahise abyemera ko ari byo akajya imbere ati ngaho ujya imbere ujye gushima Imana kandi ubivuge neza ati ntabwo ejo bundi ntabwo bakwambuye miliyoni muri banki nako ntabwo wari ufite ideni muri banki bagiye guteza ibyawe ukuntu Imana yabigenjeje kugira ngo uryishyure ntubizi kandi ugaburishije iki akantu k'itahanze ya makuru akomeje kuvuga kare urumva noneho ugasanga we aravuga ati nyamara ati ibintu avuga nibyo kabisa nibyo byambaye ariko ko ibintu turi kumwe kuko ebyo ni Imana yamubwiye ko icyo nakwita nka ya makuru nka ya statement nako nta statement ntabwo twavuga nka investigation yikoreye ubwe kugira ngo bone byazakubwira ubwo ngubwo afite n'abandi bantu yagiye abibwira mu rusengero gusa abantu bane bari kunzo ku rutonde ariko akaba atahagurutse undi gusa nemera ko hari n'abantu bashobora kubafatira impano ndabyemera buriya abantu baratandukanye niba ushobora kwemera ko umuntu ashobora kuvura indwara akoresha umuti w'ikinyarwanda na biriya bintu birashoboka ariko ni bake cyane babikoresha ariko abenshi nta mafaranga baba bashaka icyo gihe haba biragira urumva naho twashimira abadukurikiye turabasaba gukora subscribe hasi aho kugira ngo mutaramucika ibiganiro bizaza kugira ngo muzabashe gukurikira n'ibyabanje kuko dufite ibiganiro byinshi byabanje hari n'ibindi byinshi bikiri inyuma tugomba tubagezaho tukabungura inama harimo abantu benshi baba bafite ibibazo byinshi ariko hari n'ubundi buryo dushobora kuganira ukurikije ikiganiro cyacu turebye ukaba wabohoka ukaba wabasha kujya mu murongo mwiza unoze twabashimira murakoze cyane.